abantu babera aho gufashanya urumva nyene ngahindura ngata nkiramo ni wowe nice man ni wowe nice man ni wowe nice ya ni wowe nice mo urumva eh ntago nakubwiye nitwa DVD nyabyenda wapi eh DVD igi se ryaje ryari nyabyenda aka DVD ariko nyine urumva kubera giye gutwika abantu bose gitano ya DVD abantu bose batamenye DVD ariko noneho kutamenye ndaje mbatwike ndakubwira ngo nuza mu producer isambwa ati ni wowe wa mbere ngiye undi DVD urumva izina noneho riza ari challenging andi yose nitwa DVD nyabyenda aka DVD urumva sigeze ndakubwira ngo njyewe ndaje matwike urabona kandebe ejo bundi kandi ahangaha cheri yabyenda si burankuri ibyo tuba turimo tuba tubirangije ra ninyimugira inama suru ndabaza ufite ubwoko eh ndabaza ufite ubwoko oya nari mbonye cheri yagenda I'm going to go to the house. Na mwanya tufite wo gutakaza hano. Ese bintu. Uraduha ku bintu. Mba mbabwire nago nzabo muri bo. Ariko se ni gute mwaza mumbwira ngo mbahe ku bintu. Hari amasezerano mfitanye namwe. Ndakubajije uraduha ku bintu. None se. Sheri wanjye yabara babwiye ko nimuza nzabibaha. Wasubije ibyo bakubwiye? None se uremeye cyangwa nago wemeye? Oya nokuri ndabiba. Aya nese ubwo ahangaha nabibahera hano. None se ubaha hose ha buri cyumba. Ndabyemeye ariko nimungirire nabi. Ah, umura twakubeshyaga. Uzi ko buriya wavamo umukobwa mwiza. Wabiduha. Ariko naga ari byo tugatubituzanya ahangaha. Urumva? Twebwe n'akazi tushaka kuguha. Sister. Dufite kampani yitwa dukorana rero uramutse wemeye twaguha akazi ubundi ukajya ugenda ugatereta abasore ukabakuramo amafaranga ukayazana muri kampani ako kazi wakemera kampani sijyanye n'ibiki wowe uzabibona ugira ikibazo icyo bavugana ngo ucyumva rwose n'ubundi n'akazi numvaga ngashaka nta kibazo nimwe mugarutse umva musubire umva mumbabarire musubire rwose zicaka no kubona mumbabarire musubire yo sese ndumwe nkankoreye murabyibagiye ibikinye dore ye sohora mwazanye n'undi mutera nkunga none se ukuri n'ncuro bwo mufite ya gahunda tuzaka kubabona mu mbare musubire rwose muvi hano tuzaza twumvikana niba mwamure murongeye muragarutse ibiki se twagukoresha ako kuki muri abana babikuka abantu bikigiye muri aba umva abantu bikigiye nabateka mutwe kwera gute sister wanjye none yo tuje kwihaje ibyo guteka ahubwo wowe nakumvise ajya utazaduha amafaranga umva rwose mu mbare munsubize amafaranga yanjye nase kirana igiki mwampaye ni dia Nase wabasaba diama mwazana iki kintu iki kintu ziko ari igipesu kiba ku myenda y'abana igipesu ki ariko ahubwo ntago ari diama twaguha reka ndebe uri kabateka mutwe baragwira ko iyi ntago ari diama twaguha mwana reka iyi ntago ari diama nubona diama zazane tugusubiza amafaranga nacu ako abantu ndababaza abantu b'isi mwabaye gute
ahubwo sister turashaka umuceri ibiro nka bitanu n'amakaroni n'iki kindira n'amavuta umva muri abanza mwishyure mbere rwose kuko ibintu mwankorenye ntago nshaka kubaha duhari ko turakwishyura ufite iki kintu wanze munyishyure nyine nyine duhe turakwishyura ese amafaranga asa aha amafaranga se cyangwa ntago uri mu kazi nyabyenda I'm going to go to the house. Okay. Ariko hagataho. Kuki wabonye bari abantu baje warangiza ukirukanka ukansiga? Umuntu w'umugabo nkawe wasohokanye umwana koko warangiza ukamutukagenda. Uzi kuri ikigwari? Ese ko njye numva nyemera aho nguzandongorikire mu mago. Umunsi twabanye bwo bizagenda bitera. Akaruni kazajya gakoma ugashyida kukirukanka. Ndabona nzaba umugabo nkaba n'umugore. Umaze kuvuga se? Ndumva atari njye wakavuze njyenyine nawe ufite byinshi wakambwiye. Ako mutako gasuzuguro ntigasuzugura nyabake. Ngawumva nk'ibintu byose ubu yisusuka. Ubona kuba nabivamo ari ibintu bikomeye cyane. Njye nabivamo byose bigatangira ze. Ukamenya ibyo nanjye nkamenya ibyanjye. Kuki se uhise uncira urubanza utabanje kumenya icyatumye nirukanka? Eh? Aho warangiza ugasuka ibintu ntumva ndi yo shiriye sura rakaye umura mama ahubwo mbwira uko byanye kugendekeye ako kajwe so gakoyera ireka no wundi birasanzwe aho nyine bari abajama ubabona ni groupe tu bari abatipe bashatse gutereta petite sere noneho kuko petite sere kwa turi kumwe abatera utwatsi noneho banyitwara mu mutwe yura mu jamani utumye bidakunda byanze bikunze nitumufata tuzamukoma wero aho duhuriye hose mitanguruka nyine aho kugira ngo bankomese sindaguruka yego se abatipe bose bari hose nabonye batereta mushiki wa umwe hako ndi kukubwira ngo ni groupe harimo umutipe umwe nyine washakaga ko bakunda arangije aramuraburize deni bakajya nyine bashaka bambona bakavuga ati DVD niyo wabiteye DVD niyo wabiteye ntunanze kugira ngo batanyikomera mitanguruka tu ariko se kuki wabonye uri ubonye abantu bakugiye nabo wangiza ukiruka kuki utambwe ngo ngiye tufatanye kwiruka nk'umuntu ari wasohokanye ukansiga ngo ngaho kwiruka kagenda kuki se wabonye nirukanse wowe ntuzi iyo magara tere hejuru se bigenda gute ntago uzi uwo mugani iyo magara tere hejuru buri wese asamaye uzi ibiti nakubiswe uzi ukuntu ahonda guburya munsi wayango nari igitambo cyawe ere ahubwo mbwira bari abantu bambwiye ko impamvu wirutse uri umujura ahubwo mbwira iyo sura utigeze umbwira yawe witwa ngo turakundana mutengewe ndi umujura none ntibambwiye ko wabibye ngaho nyumvira no kuri kwimana ngo njye ndi igisambo ahubwo bari abajamejo bundi nagiye kuri botique kwa Sharon mba mbasanzeyo ariko nasanze nyine bamaze kugenda Sharon arambwira ngo bamaze kumutuburira none ubwo ngo nabirukanse tugeze hepfo bashaka kumubita mba nzamutse nirukanka mbwira Sharon ati mbagezeho mutangari ni benshi sinabona ukuntu nyine mpangana nabo mpita mbihorera ndazamu ariko umva nka ngo ndi igisambo ariko Sharon nako mute njye ndi igisambo ngaho ibaze kweri ubuse najya kwiba nzi ko nshaka gutera imbere nkatwika ubuse uraseka iki ako umuntu nakazajya kubwira ibintu bya nyabyo nurangije ubuse uri kubona uragiye uteranya ibintu aho ngaho ntazi urangije ibi bibise ko nk'ibyiza koko kandi sekire umva ariko se ubundi mu kanya gato
ngo barabatipe ngo bakundanaga na mushiki wawe mu kandi ngo batubure Sharon ariko se ibyo binyoma byawe mbere yuko ujya kubeshya wajye umenya ati reka ibi bingi ndaza kubeshya wenda bize gufata cyangwa se mvuga kuri ibi birangi okay reka nkubwire njye mute ibi ndi kukubwira wanze kubyumva menye ibyawe nanjye menye ibyanjye sibyo ibintu byose tubisese wenda nzaterwa inkunga n'undi muntu utari wowe burya nawamenye imana ikintu barapangiye umuntu nyamara nyabye uziko nejo ubundi natera imbere ukazajya uvuga ngo ukazajya unyurira ngo nuko ngo twakundanaga ngo bigenda gute menye ibyawe nzashaka undi muntu ushatse wajye umbwiza ukuri we kunyivumbura ngubwira uko ushaka kuko nanjye kubwiye ukuri kurakurya sibyo rero tega we tega tuganire nk'abantu babiri ngiye mbabarira rwose Rumba, gusa nagira ngo nyine numve. Ntabwo biro byatuma dutandukana, ahubwo mbashije kumenya ukuri nyako. Rumba? Sharon, nawe se. Yego, akamugira amabanga. Nyine mwe mwashaka muyashyira aho ngaho. Ariko banza umagafeje ngo Mwemwe mushaka amafaranga rwose muyegere. Nyihera kafeje mbenane. Mwanze munyishyura nge sinshaka kubaha ikintu no mutampa amafaranga juri ibyo mwankoreye. Fite cyaka ngewe. Neza gapeti gashyushye wa. Ahubundi amafaranga ari turakwishyura rwose n'icyo kibazo. Kandi tabi watsabye ni ibintu. Zane ntore na. Zane rihari na. I'm not going to be able to get a little bit of a Zaze tugusubize rwose amafaranga. Ya mwanjye sasiri ya mwampaye. Reka reka reka. Ako njyana hindi kwa mutazo njyana mchura no kutu ikireza kuzo kuhazira hama. Asi, sister. Ugoni vyo chitinda wako? Ati chitinda wako. Okay, no, no. Ushake diamanze matkwa guhari. Bundi tugusubiza amafaranga cyangwa wagira ngo utatwishyura yaba dusigaye amafaranga marimo mutora naho niba ari ukugira ngo ntabishyura ni mutora amafaranga yacu sister dusubize diyama nzima ubundi tukwishyure dusubize amafaranga SM Je suis venu à la maison.
Je suis un peu plus de temps.
ndumvanye ndamutse menyanye nawe byamfashe. Basi ngiye mba mpa nimero ya telefone ya. Nimero ariko tugihura. Mbabarira. Ase wahagaciro kuba mvugira ngiye nkaje nkavuga ati mvugiye. Kuko erega ngiye nawe dushobora kuganira nyuma y'iyi ngibi akagira ikintu tugeraho kiza. Ndebe inyuma. Basi mwereke. Please. Babarira.